هعمل آه فيك ايه؟ شعوين ده يعني لو موت على الكون This man ايه؟ وجراجا Hey guys, ndamute hopko meze neza imigisha y'Imana ibane namwe n'abatameze neza muraza kumera neza Imana iraza kugenza neza natwe tumeze neza uyu munsi rero mugiye kubana nanjye na n'uyu mukobwa nanjye n'uyu mukobwa mugiye kubana nanjye na Jori muki rero ngo mugiye kubana nanjye mu biti tugiye gukina umukino wa Axio Verite ni umukino nyine abantu benshi murabuzi nimubaza nyine Axio Verite agahitamo Axio ndamuha ikintu ngewe ko nshaka agikore natagikora semoha nimubwira Axio Verite agahitamo Verite ndamubaza ikintu cyose nshaka arambwiza ukuri ntabwo kwiba birimo kwibye nyine gutirisha kubeshya urumva ubwo rawo ndewe mu wanjye sha oya ntabwo oya ntubeshye ntumbwe ngo ntabwo ndekura mu mutima ngo ujye kubeshya turatangira kuri nde dukore cifone ndasa ndanabizi nta kibazo ni papier fait saison nyine ni tu papier fait saison nugira wenda nugira saison nakoze papier urantsinda uramutsinze kubera kura mu nkasi eh gusa no oui ni nkora wenda papier fait saison ni nugira gutya nkagira gutya ndabankutsinze urumva kubona ko nyine nkukaciye nugira gutya nkagira gutya ndabankukase ubwo ninjye urabutsinze twagiye yego mama yanjye papier fait saison nyine wowe urakora ibyo ushaka wagira gutya wagira nyine ukora icyo ushaka nese kuri koko nese si gutya ajya bakora gutya gutya mbese nyine ngo ukomeza gutya se no kaji cifumi nabutsinze hey utangiye kumpondagura mu video okay hagiye birafungwe yego Axio Verite yeswe Axio Axio okay ugiye okay kwandika izina ryawe kugikoresheje ururimi tukakure usuhisemo Axio nese ubu hano wakandika hano nyine bikore bikore ahubwo Jesus uzahindukira ibyo kwandika izina ryawe nese kumbaza no byarangiye wowe ugiye kubaza gusa nta kibazo cyo kubaza kukubaza gukora uramba wowe uravuga ngo Axio Verite mpitemo n'impitamo Axio urambira icyo gukora n'impitamo Verite ndakubwiza ukuri cyo mubaze mukazabirepeta ah ok Axio Verite Verite ah ufite umukunzi yego yitwa nde ni ikibazo kimwe ni ikibazo kimwe kitagishaka kandi guys ni njye mukuru kuri we twagiye ntabwo twagenda gukina none no Axio Verite ni njye kubaza yego Axio
urasoma umuntu uri iruhande rwawe. Ni wewe ufaze uva yo hano. Ndumva. So gusoma hano na hano se. Aya ni njye ndakurikiraho. Accept. Merci. Non, c'est la vérité, hein. C'est pas ça. Voilà, hamagara crush wawe umubwire nyina amarangamutima yawe yose umubwire ko umukunda umubwire buri kimwe cyose giravuga crush ni biki hamagara nyina umuntu ukunda mube mudakundana cyangwa mutamukunda ariko wowe umukunda mufite amarangamutima muhamagara umubwire ko umubwire amarangamutima yawe buse ni umukobwa umuhungu crush ni umuhungu ni umuhungu ntabwo umubwire ko umukunda ni umuhungu No gusha na speaker. Yego. Ukira mo. Sa ntari mu kazi we. Gusha na speaker. Yego. Ari mushira kuri mikoro gusha. Na tabisa to hamagara undi. Hamagara undi. Nasugira kwa shume. Ubwo sengera wowe. Bonjour, vous êtes sur le répondeur du 07. Sinon, on va m'appeler chez toi. Non, tu n'es pas la femme. Je te dis, non. Il y a une différence quand il y a une différence dans le Chinese. Il y a Fatima, d'or, il y a Fatima. Aneke, Aneke, son nom. Aneke, non, non. I'm going to go to the house. I don't know. This man.
Nagira ngo ubwire ko ngukunda, ko ngukunda, ninde gusara, ngiye gusara noneho hari n'izuba nudatinda urasanga ari ku musozi usanga wacumbitse ntaranarangira mfite ibibazo byinshi byo kukubaza ngewe gusa ndakubaza iki umva rwe kamubaza uha mbabarira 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 okay ubu yabanza umbwire ati akisiye feri feri uri gukora sekisi ntabwo umira gukora sekisi nta niyo nakoze icyo cyo ni inoja kakana mesha ayo ntabwo ndi kumubeshya ubabashe mu kihorere no ntabwo nkubeshya ndakuzi oya buri impamvu akibajije icyo kibazo ni uko umaze kumubwira ngo uhamagare crash iwe ntabwo niyo mpamvu ntabwo bintunguye akisiyo verite byiza noneho ko ndeba narajya icyo tumaze kuvuga cyane kimeze gute nanjye nari maze kuvuga verite utumye na neti irange ndi kwishishuraho da kubera ibibazo by'aka kantu none se akisiyo verite harya iyo wari umaze kuvuga yari wari umaze kuvuga akisiyo akisiyo mese ko n'ubu byose ndeba byose ari kimwe wa muntu we verite verite ikibazo cyane kiragira kiti hari umunsi nyine nka gutya ujya ubona wenda uri nko mu bantu ari nk'akantu kakubangamiye urumva mu zuru se mu kibuno se ukaba wakihatura cyangwa ukikora mu zuru gutya ukaba ugahita ukuramo buri munsi ndi hatura ubikora wihatura nyine n'andi mu muhanda naho mu kwakundi nyine umuntu yikora mu zuru akarigata ntabwo ari we ubikora ibyo nta muntu utarikoze ari umwana oya ntabwo mvuze uri umwana mvuze akanyurwa na gutya ntabwo wabikoze urumva wabikora okay ungana gutya wabikora okay ninde wapfuye ninde mbaze akisiyo beri akisiyo ndihebye urihebye nyine mbwira navuze akisiyo wambwiye ikintu nkora ujya gukora wambwiye kwandikisha izina ryanjye ku gikuta wowe ujya kuyandikisha hano hasi ku bitabo izina ryawe yasubijwe n'iki ujya kuyandika hano kandi ugufashe haguruka geta ma urebe nijoro nkore no kora ahubwo gira vuba fe viti madamu merci beaucoup c'est une bonne idée de commencer
ikabati kitise urakoze izina ry'Imana reba ibintu nkoresheje nakwandikishije ku gikuta ahubwo ndagufasha ko mugira gutya ndaremeza c'est petit madame c'est ouais mais mon ami n'a comme tout quoi ça me sauve action vente mais non il faut quoi il a fondu action vente non non gars action andike hasi izina ryanjye nkoresheje umuntu ururimi none navuye koga muri dusha yambaye imyenda okay cyatwo twa ngira tumubwire accelerate nambaye mano zabiri irafunguye kwito soso nakiba nakiba ndahitamo verite verite yeye ni ibibazo byanjye mbaye ani byo nigirira ubwe action wankorera iki nakorera iki simbonye ibintu bari mu tuntu tutwombo nahita njya nahita nkutegeka wajya kubyoza ugatukoropa no muri bose ntago mubwiye action rero action verite sha sunda kubaza iki wagahene ni ryari atangiye kujya mu kibata itariki bimbwira si turi muri verite muri kwani na nkore nyitangira itariki ya mbere na mbere tujya mu sha ni kera haciyemo igihe kirekire ni kera nkiri mutoya nkiri mutoya ntabwo nakibuka itariki akisiyo verite kandi ushije ubwenge ko karabifite uzi nka kano nubwo ari mukuru oya ntabwo noneho ndikubaza ibintu biremereye ikibazo cyane kiragira kiti ni irihe kosa waba warakoze mu buzima bwawe bwose na n'ubu ukaba ukiryicuza nyine wumva ko ari ikosa rikomeye n'ubu ukaba ukiryicuza ukavuga ati kubera iki sinabikoze ahubwo ni uko nari ndimo kera ahantu twari turi ntaho twagiraga nagiye umuntu yarambwiye bacanaga ibidomoro bifuka mbwiye ngo njye kumukoranyiriza ni ufata agati byari bigiye kuzima ugasa nk'ukozamo gutya kugira ngo byake noneho birataruka bintarukira ku maguru yombi ndashya nje mu marankubita arankubita ariko ahandi ahuse mfite n'ibya bise nese aho ngaho urumva ari wowe ubyicaye n'ubu mfite inkovu nesize inkovu yose irabyo simbyibuka
urabyibuye ko ntabwo ari wabikoze ngiye mvuze icyo wakoze nano ni icyo nyine nakoze si cyo soma ko kuba wa gihereye nano ubwo nanabitego yaba narinzi ngo nuko biri bugiye nanjye nabishakisha kuri YouTube cyangwa se nanjye nkabishaka nkabizana muri nka kubaka iwe arabifite niyo mpamvu gishake mu mutwe nyine nahisemo ati mean verite verite ese urumva nyine ubuvuge yanjushije ubwenge rega gira vuba hari ikibazo nshaka kukubaza gira vuba gira vuba urukundo nahisemo ati verite ndabona I'm going to go to the house. Naraye mu gikoni cy'umukecuru wari uri imbere yacu mu kirayi kwa Tara. Action verite. Verite. Kuva watangira gukundana. Wasomanye n'abantu bangahe? Ntabwo ndasoma. Ni sekunde ndebye fuck you fucka motherfucker motherfucker ntabwo friendly fucker okay ubwikira kimbeshye ariko saba no ntabwo nuko nzuko nyine saba saba nacyo navuze ari kindi nago ngenda nago ngenda gusoma ubwo yanze kubivuga kubera ko mama hari do mama yicaye hari no niyo yabana hari na mama yicaye hari ne ntabwo ntabwo ngenda gusoma no musanzwe naho kandi mama yagufashe baguteruye nese wari ndakuyanye nese wari aneruye mako ntacyo bivuze mama se yabivuze we ubu na mama nyihindutse mama nyihindutse ntabwo batanze ntabwo niba mama ntacyo yabivuze ntari no musanzwe ratunda nkunda ngiye gusoma ni mufata nzabafatira ifoto nze mbibere cyangwa mfite ni mufata gahumbaza action verite verite ukuri gusesuye mame mame bikira akoza nk'abereba kuri YouTube no ça prendrait de temps mais ça coûte urimo kureba oya nge ntago ari cyo ndi kureba ndi kureba muri telefone ako ntago nawe ari cyo ngibyo nago ako imbaso ibyo bintu bimeze bingana gucyo byose nese ko ari byo nati nitekereje nge ndi kubira nabi utoke ngaho meze telefone hano zani yo telefone ni yawe itabi yanjye se ni yawe nawe zategura kandi abifite aha undi nani nyewe nari nzuka ari kubijya ari kugenda ari na kubitegura nari kugenda kano kayo yegura nese narembizi narembizi kwicuza ni icyaha ntabwo natanga narembwe mama naguhe telefone ujye ureba barareba nyine irimo niyo muriro usa aho hano ubwo nashaje ngaho mbaze ibyo ushaka ngo ahazaza hacu njya mashushanya ubaze agahungu bwa mbere na mbere uriga gukunda ni nako n'ubu mukiri ko oya da nyuma yako no ko hari abandi bari n'agashyano ashyano kangana arafite ni n'agahungu ntabwo ari umuhungu n'agahungu urumva ariko ntabwo bari gashobotse oya ni uko nawe utari ushobotse nawe wari uraka mbese kuki ukisa agahungu uko mwese mwari muri utwana ari uje gushyuha ngenda ntabwo ikizamini ngo njya koza ndetse kikato oya umuhohote mbese mwacu ushaka koga ni mu byanyu akisiyo verite nyoko akisiyo akisiyo ugiye kubyina
iminota 5 ntandirimbi rimwe. Iminota 5 ntandirimbi rimwe ndayibara. Hano turi n'iminota 6. Nugera n'iminota 11 urahagarika. Urabyina nta muziki n'umurimo. Haguruka. Abyina na tose. Abyina na tose. Haguruka. Urabyina nta muziki urimo. Nuririmbe. Ndirimba. Wowe twumve gusa uri tubone gusa uri kubyina ariko utari kuririmba. Neso ko ni imyenda ya nyegere. Jina. Yafashe. Jinesha. Umu uri ko bari umunota. Kwanza ndumva ndayire bari umunota. Tan tan. Eh na kuri ndimo kuri. Minota 5 yaje. No! Ni minota 11 birageza. Nakuvuza minota 5. Vani mwe tu kunuzuri masira. Harubuni minota 3. Mas eu não estou morando, não estou morando. Eu sou eu. Eu sei, eu tenho que ir para o primo. Vamos a comer assim, galera. Para o outro, já abriu na teta. Silangese. Vende na. Era guarda. Oya, ese vinimo. Ese supo llena. Ese ya vinimo la noche que yo entiendo. Era guarda. Ese mo la noche que yo entiendo. Ya más así. Yo ni taca. Amashenje. Yarangi. Aracyabiri minota 2. Muruko ibintu karimo kongoresha urete. Kagiye mane gahitemo accenta gahe. Sibirangiye se. Shaka nkubabarire. Hari iminota 9. Ukoze iminota 3 gusa ubwo ibiri ndayikubabariye. Ubwo bivuze ngo mu bindi turi bujye gukora urambabarira. Ndakubabarira? Ubwo ndi nyoko. Ok. Ndarambwira. Rero na n'ubwo ngenzi nibyo ndibumubwira. Accepter. Verte. Verte. Kuko kabiza ko nta kintu atacyo kukabaza. Niba guhitamo vera. Bavuze ati hagonye ko. Aksiyo wambwiye ngo uranyogisha ibintu. Kandi n'ubundi biriya vera turabyoza. Nta n'ibirimo. Ok, aksiyo. Tukupere birangire. Aksiyo. Ibice dukupa. Turangire yewe birangire. Ibice dukansoringa nyine. Hagi ibazo byanjye byarangiye. Nge nacyo mfite cyo kubaza. Ngaho mbaza wowe gusa. Ese verite. Verite. Nese njye ndamubaza iki? Ni cyo kintu nyine wakoze waba warakoze kibaho gisekeje. Gisekeje? Cyo sekeje. Nuko njye najyaga njya nka kubita ibiriko. Ntabwo sinzi niba gisekeje cyangwa kibabaje. Kera nari ndagasanga. Twaba turimo gusangira nka kubita ibiriko. Nta bindi rero. Twagiye nyine. Akisiyo verite. Hasigaye ibyo bingana ngo birangire. Akisiyo verite. Verite. Mbwira mama.
ikintu kibi kibi magenga ya waba waramukoreye ukimubwire unamusaba imbabazi sinigikira na nukiburo mama arakivugira akivugira sinigikira nawe naramukoreye yego kera dukina iby'abana nafataga ibitenge nitaye ngo ni igishyashya nitaye ngo kirashaje nitaye urazi wa musozi waho bashyiraho gutyo barimo guhina barimo gukuba igitenge naragendaga niwo nakundaga cyane nkawukuraho nkajya kubanga umwana njya gukora abana mu myenda